Musinzara iraza kutwica. Kaga kagwira ndushye. Yewe mana we. Uziko ibitekerezo byanjye niba byari byagiye hari umuntu mfitiye amafaranga nibutse. Ahera ukuri kw'Imana. Ukuntu ari kwidegembya sha. Kanze umva utunota tungahe ndaje. Wowe usize hamba. Muna kwidama ideni utereta ugatera inda umugore akabyara. Akikubikiye amafaranga sha. Kanze ngo tubonane sha. Musaba yumva umuntu abaye hate. Abarubatse amazu basize amarangi bateye amakaro. Tarisha. Papa sava. Cyano. Ikise kandi wowe. Nshaka amafaranga yanjye. Gawe nyagasani njye ngurimo amafaranga. Kutangiye kwiraza inyanda. Papa sava nago nzi. Ese niba nkuzi ngurimo umwenda wowe. Abantu muragenda mukiraza inyanza uburi kugira ngo nyande kuguhimbira. Amafaranga se agenda atemeruka kugukoresha. Bon. Njya gukora ubukwe. Nago ari wowe witanze. Ngwiki. Siwitanze amafaranga 200. None se ubukwe bujya kuba ko nakubwiye ikibazo nagize ukacyumva. None se ko wagize amahirwe ukarongora neza. Nta accident yabayemo ngo biba makwe. Wa muntu ugatera inda indi gakura neza ku mugore atakugoye akabyara neza tukaguhemba umwana akaba yiga ubuko kuranya amafaranga ngo bigende bite. None se papa sava ko uwo mwana yize ko inzara igiye kumunogonora ko si igiye kumuhitana nyina we kigiye kumuhitana kirahanga hanga. Ese mwumvaga ari njye uzana batunga imyaka 7 yose ikize. None se papa sava basi nago mwatetse ku buryo nabona ibiryo by'ababiri.